Tubanje kubasuhuza mwe mwese mukurikiye Urwego 250. Muntu dukurikiye bwa mbere, wabanza ugakora subscribe, share and comment. Uyu munsi tukaba tugiye kubagezaho inkuru idasanzwe y'umusore w'imyaka 25 wakoze amahano, agafata umubyeyi we wamwibarutse ku ngufu. Aha ngaha ni mu karere ka Ngoma, mu murenge wa Gashanda, mu kagari ka Ntege. Inkuru tuvana mu baturage ni uko ngo uyu musore yatashye mu masaha ya saa 8 z'ijoro ubwo yakoraga ayo mahano, ubwo yasangaga umubyeyi we ari mu nzu akamukomangira. Mu nyuma yo kumukingura, umusore yahise atangira kumwataka, abaribwa akora ayo mabi yose. Abaturage bamvishije induru barahurura, mu kuhagera basanga umubyeyi yamaze gukorerwa ibya mfura mbi, ariko umusore ntabwo bigeze babasha kumufata, ahubwo bahamagaye inzego zishinzwe umutekano ziba zikurikirana uwo musore. Ntabwo twabashije kuganira na inspector, umuyobozi ukuriye polisi muri aka karere, Inspector Gashumba Jean Paul, atubwira yuko uyu musore barimo bamushaka, ariko umubyeyi akiri kwitabwaho kwa muganga, ariko kameze nabi, ariko bashobora kuzabona imiti ibasha kumuvura akaba yagaruka mu buzima busanzwe. Umusore, batubwiye yuko uyu musore nyuma y'uko amaze kuburirwa irengero, bakomeje gukora iperereza ry'aho bamukura, bakaba baramusanze mu karere ka Kayonza, ariko nyuma yo kumubona basanze yiyahuye, kuko uyu musore ngo yamaze kumenya ibyamubayeho n'ibyo yakoze bitewe n'inzoga ziboneka muri kariya gace nka kanyanga ndetse n'izindi, yishyira mu kagozi. Inspector Bwana Gashumba Inspector yabashije kutubwira yuko bino bintu ari intandaro z'urubyiruko rwishora mu biyobyabwenge ndetse no mu bindi bikorwa by'urugomo. Avuga yuko bakwiye kwegera urubyiruko bakaruganiriza kugira ngo rubashe kumenya ibibi byo gukora amahano nk'aya ngaya, gufata ku ngufu, gukora, kunywa ibiyobyabwenge ndetse no kureba filimi z'urukozasoni, kuko ngo urubyiruko muri iki gihe rubyiharaje no kubijyamo, ibintu nk'ibyo ngibyo by'ibiyobyabwenge n'ibindi. Yavuze yuko ababyeyi bagomba gufata iya mbere mu kuganiriza abana babo no kubagira inama no kubereka inzira nziza, kuko byabatera kuba bavamo abantu b'abagabo. Cawu cawu, ni akagaruka, mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro tubagezaho ku Rwego 250.